Iyi ni Ndambere TV show ikuzana ibyiza gusa uyu munsi wa none. Tom rero numwe mu bakinnyi beza bakina ikipe rwose ikomeye cyane muri Afrika yamenyekanye cyane hose izwi nk'Amavubi. Tom rero mbere na mbere nakira amakuru ambwira yuko umugore watwite. Kandi rwose iyo nkuru ni inkuru nziza cyane ahubwo rwose najya kumbwira ati Festation. Yego murakoze ariko cyane nyine ndashimira abakinnyi rwose twafatanyije buri wese rwose yakoze cyane kugira ngo bigerweho cyane Yves ubwo Yves yazaga bwo nibwo byari byoroshye rwose byari bikomeye tubona bitari bushoboke ariko ibyo yakoze rwose turamushimira cyane bikomeye hahiye koko kandi rwose twafashijwe na Fred rwose kandi Fred we wamubonaga rwose ko ari kubyishimira cyane pe turashimira cyane rwose Eric we yakoze uko ashoboye akuriyo bwabaga kugira ngo ibintu bigerweho tutibagiwe na Alex kandi we noneho yabikoranye imbaraga ubwo buri muntu wese yari yarushye no nanone Ndambere TV show ikugezaho turabitsa kandi gukora subscribe mwaka no kukazogera kujya mu bona makuru yose tubagezaho buri wa kabiri no kuwa gatanu. Noneho kandi uyu mugabo turi kumwe studio n'umwe mu bagabo rwose bafite urugo rwiza kandi rwubatse ibigwi rumaze imyaka itanu yose babana. Kandi rwose urugo rwabo muno mugira ukaba rwaramenyekanye cyane kandi rwose mu gihe cyose bamaranye kingana n'imyaka itanu bakaba batarageze batonganaho habe n'umunsi wa rimwe. Mbega akaba urugo rubayeho gusa mu byishimo. None nyakubaho, icyo rwose ni ikintu gitangaje kandi mutapfa kwizera. None ndajya ngo tubwire mwakoshije banga kujyamo babanye neza. Nibyari byoroshye rwose harimo imbagamizi zikomeye. Ariko rwose twabashije kubikora da yewe ndabyibuka neza hani muntu yacu twaririye ku kivara ku gisenyi ubwo twari tumaze rero guhitamo ko turi butwara ifarashi nagiye kubona fashiye nanye mfati yanye mbona ducinzira zitandukanye ifarashi yanjye rwose nta kibazo yari ifite ariko iyo umugore yari yicayeho wagira ngo rwose yasaze pe nuko bageze imbere njya kubona ifarashi irasimbutse umugore nawe njya kubona yiguye imbere yikwise hasi nuko njya kubona arahagurutse yihanaguye ivumbi arangije ayijya arayibwira ati sha iniyo nshuro yawe ya mbere pe mva ko bavuga njya kubona arongeye arayuriye arangije arakomeza arayitwara hashize akanya irasimbukana none yikubita hasi nuko arangije aratuza ahita yibwira ati sha iyi ni inshuro yawe ya kabiri arangije arayurira arakomeza nuko ifarashi mukubisasi rero bwa gatatu uzi icyo yayikoreye nagiye kubona akoze mu kabaga yari yitwaje gacya akuramo icyuma ahita yikata ijosi da ifarashi njya kubona iguye hasi irapfuye nuko umugore wanjye ndamutonomera cyane ati ibi ni ibiki ukoze koko nani isoni rwose wishe inyamaswa irenga ubundi warasaze cyangwa uba muzima nuko ndangije njya kubona arandebye araseka arangije arambwira ati sha iyi niyo nshuro yawe ya mbere reka nkureke nawe ugere ku nshuro ya gatatu sha ndibuze kukwereka icyo ndemyemo da kuva icyo gihe rero twatangiye kubana mu mahoro kubera ko nari nzi ko nyine nibigera inshuro ya gatatu nanjye azahita mbaga nk'agahene rwose kuri Noheli no Murumuna wanjye yaguye mu iriba mana nyagasani we none se ugunda ameze neza ara yewe ashobora kuba ameze neza kuko kuva ejo rwose naramamagara yongera kunsaba ubufasha ngo ngwiki ariko ubundi usiga ufite icyo kibazo cyangwa sha muri ino minsi none usiga unywa amazi none aturutse mu itorosho ntitwabimenye Yesu oya rwose singe nyama papa kandi rwose ntuzongere kumvugisha gutyo ibyo bintu birasebeje Ugeze ngo iki ariko sho mu ndijori usigaye noneho ubona amabyaya noneho muri nubisa amaze kuruza ikoroboye Ese musaza ubwo ibyo uvuga urabizira Ariko unejye gusohora neza ubundi no myaka yose wabaga hehe Nge nakoraga nk'umujure ndetse n'umwicanyi hari mu mujyi Kigali Nge ndi umwicanyi nica abantu bakamereza amafaranga ariko he kubera uri papa rwose nakwicira ubuntu pe no ngwiki ahubwo nsohokera mu nzu wamwicanyiwe genda
kuko rwose sinja kongiye kubona amaso wanjye ukundi. Uranyumva neza? Papa rwose mbere yuko ngenda narinje kugusinyira sheke ya miliyoni 10 dore na miliyoni 2 ngizi rwose za murumuna wanjye. Nari naguze n'inzu nini cyane hari Miami Beach ifite buri bintu byose ndetse harimo na za modoka zihenze za Ferrari na Bugatti. Bye papa rwose niba utabasha kubana nanjye pe. No. Oh mana we ahubwo se bundi harya nguye gukora kahe kazira nyibutse. Nibaga ndetse manica abantu papa. Niwumva se ahubwo ngo yino sha uhobere so sha. Kuko rwose ubundi ngende nashyetse yuko nyine wakora akazi kwica gusa. Joriji we, none se ubundi noneho wabamaje kubona n'amanota ngahe muri iki gihe mbwera? Papa, uzi ko nabonye ijana mu ishuri noneho uyu munsi? Iyo kubera iki se? Uzi ko noneho hari igitangaza? Ayaya. None se ubwo ikintangaje, amanota yose baba yakuye hehera? Nabonye 30 mu mibare, 20 mu cyongereza, ndetse na 20 muri sayanse kandi na 30 mu kinyarwanda. Rero yose yateranyije nyine ahantu n'amanota ijana. Ngo ngwiki? Ariko ni joro sigo uri muzima cyangwa? Umva sha, dore ngiye kugusiga ahangaha, ariko witwaye neza umwana mwiza. Ariko papa, urabizi, njye rwose ndibuze ko umwana mwiza ari kumaha 5,000 byonyine. Aya mafaranga ni menshi wana. Uzi ko njye nkifite imyaka nk'iyo yawe, uzi ko najyaga umwana mwiza ku busa ntacyo wampaye. Papa, njyewe? Reka rwose njye sinshoba. Ariko se ubundi mama yagiye he? Papa. Jori, ubundi ufite ikihe kibazo ra? Ese wakwizera ko wa muntu dukodesha amazu ajya aza akinjira mu cyumba cyawe wagiye? Ngwiki, wenda wasanga nyine abaje gusuzuma amafaranga y'umuriro tuzishyiraho nyine ku kwezi. None se umuriro wawushyize mu myenda ya mama? No. Ariko Jori, ubundi ushatse kuvuga iki? Mbabarire papa. Ariko ubundi papa, iyo bavuze ngo umuntu yakoze ikosa ubundi yaba yakoze iki? Mwana wanjye rega, buriya bavuga ko umuntu yakoze ikosa igihe nyine yakoze ikintu atabishakaga, ariko nyine iramutse asabye imbabazi ariko ku mutima. Aho ngaho rwose imbabazi abagomba kuzihabwa pe. Rero ubwo nimba ari uko bimeze, nanjye nakoze ikosa rwose, ya nzu na za modoka zacu nabigurishije kandi mbabarira rwose. Ariko mana yanjye, Joriji uzanyica rwose we! Ese ubwo kurokora iki hano? Ubundi ubwo wandetse njyenyine? Ariko pete, ko ndewe uyu munsi wataye umutwe byakugendekeye bite? Ahubwo se wowe, kuva ryari usoma ibyo abantu batekereza? Ariko bebe, wari uzi ko na ya mayinite wanguriye ejo bundi yashize? None se nimba yashize? Urabona noneho ngende umushinga ufasha abatishoboye? Ariko se sweetheart, ufite ikihe kibazo? Ikiruta ahubwo urebe ibikureba. None se ubundi uri umukinnyi w'umupira? Ndi umukinnyi nyine. Ahubwo se naguzi ko Chelsea iri kunshaka ngo nyibere umukinnyi. Ariko se ubundi buri gihe kumbwira ngo urankunda, ubundi washobora kumpfira? Njye izina ryanjye niba utarizi banyita Petero Nzukira ntabwo ndi Romeo. Ya minota wari wanguriye iri buze kurangira vuba, none ubu ndabigenza ne? Nope. Gurisha iriya telefone yawe ya Infinix, none uhugure Nokia gatoroshe. Uyu munsi ndaza kurara iwawe nizere ko nta bintu byo kunyinisha uri buze gukora. Oya wowe nyizera, twarara tureba ijoro ryose paka bukeye. Ahubwo kanizere ko utazanshenjagurira umutima. Ubwo nyine niba utari butege ku mutwe w'inyundo. Ngo nguki, none se ahubwo uyu munsi wansohokanye? Ngwiki, none se ingiyo urimo ni gereza? None se uyu munsi amasomo arangiye waza kwibuka ukaza kunura ku ishuri? Uri ibishyimbo se cyangwa uri amasaka? No. Ariko pete, wagiye ureka kuba umwana mubi bigezaho? Uzi ko ndimo ndakeka ko nabuze imihango. Rero ubwo saba muganga guha ikindi kinini kizagukuriramo inda rubumu. Ngo nguki, none se ubundi pete, washobora kubona imodoka ra? Ese ubwo rero mbaza gutyo, so yari afite imodoka ubwo yari ari muri segonde?
ariko papa njye buri giye ngunda kwibaza ngo nukubera iki umusatsi w'abasaza ukunda kuba ari umweru cyane cyane nk'uwo wawe urabona igihe cyose nyumwana kiri mutoya akunda kutesha umutwe se cyane ndahero wa musatsi we uhinduka umweru nyine bitewe n'ibi none wamize sobanukirwa impamvu umusatsi wasogokora ari umweru cyane nuko nawe wari nkubaganye Papa umbabarira ariko nagira ngo ubwire yuko hari umukobwa nakunze kandi numva namushaka kwe. Ntiyumva se ashaka kumaje kumuntu w'umugabo. Komereza aho rwose. Nese undi umukobwa yitwa nde? Yitwa Sandra wa mukobwa wo duturanye. Ye? Eh, aho gwibuta nabimbwiye. Yewe data we. Umva, mwana wanje rero, aje nje kukubwira. Ariko nsezanye uko tuzabwira mama rwose. Urabyumva neza? Ase mwana wa ubundi waruzi ko Sandra ari mushiki wawe ra? Nope. Umva rwose mwana wa ndakwinginze umbabarire ariko rwose nanjye umbabarire singe ndi ibintu byaje nyine nk'impanuka ariko mbabarire n'ugiye ikintu ubwira mama wawe sibyo rero wowe tahuje mu rugo sibyo hanyuma ngiye ukazi kujya kureba ipapuro nyine nasizeyo ariko mbabarire n'ugiye rwose ikintu ubwira mama wawe na kimwe kuko ndabizi neza ubwo ugiye kujya nyine uvuga amagambo menshi cyane papa nta kintu ndi buvuge ase mwana wa ubundi waruzi ko Sandra ari mushiki wawe ra umva rwose mwana wa ndakwinginze umbabarire ariko rwose nanjye mbabare singe ndi ibintu byaje nyine nk'impanuka ariko mbabare n'ugiye ikintu ubwira mama wawe sibyo oya rwose nibishoboka ngomba kumubwira nawe akabimenya mama agomba kumenya ukuri kubyerekeye ubuhehesi bwa papa subundi ubu nibyo kwere muri umukobwa mwiza nk'uriya kandi yari yamaje no kunkunda nibishoboka rwose nibishoboka nibishoboka we nibishoboka Mwana wanjye ko ndewe uyu munsi waje wafunze isura noneho byakugendekeye bite Mama unyihangane rwose narakariye papa cyane ni gute nakunana n'abakobwa bagera kuri bataratu yarangiza Eh ngo nguki nago ndimo ndabyumva neza Yarambiye ngo nta numwe nshobora gushaka kuko bose ababereye se Ngo nguki nago ndimo ndabyumva neza Yego rwose mama. Umva rero mwana wanje, ni wowe ukwiye gushaka uwo wifuza kandi ukeneye. Bityo rero numva byose akubwira. Reka so yirate nagazi ko kutari umwana we.